igitego cya kabiri cyaje nyuma y'amasegonda 15 utsinze igitego cya mbere nawe byabaye nk'inkota bagusonze mu rubavu kimwe natwe abanyarwanda twese mbo navuga ko ari umukino wadukomerekeje cyane ukurikije uburyo twawutsinzwemo ntacyo tutatanze ariko bikaza kurangira amasegonda tunaniye kureshya kugira ngo tubashe kudefenda iyo ntsinzi ariko nkurikije uburyo abasore b'abanyarwanda bitwaye nabo ubwabo uburyo bakiriye iyo ntsinzwi bakurikije uburyo batanze ibyabo ni ibintu bibabaje ariko ukabyakira ukabona ko hari imikorere myiza ubona ko muri mu nzira nziza mu gitekerezo cyiza mbo ni intsinzwi utagira umuntu wese ugerekaho kuko ntiwavuga ngo ni umutoza mubi n'abakinnyi babi buri wese yakoze akazi ke biza kurangira bigenze kuriya mbega n'abadutsinze nabo ntago bari bazi ko biriya byashoboka ni kwa kundi utakaza nyine umukino bikakubabaza cyane mu by'ukuri uriya mukino waratubabaje waratubabaje cyane warababaje umukino wenda haracyari indi mikino itanu mu cyizere cyo kirahari si nacyo turi buze kwibandaho cyane uyu munsi ya indi mikino itanu irahari navuga ko itazanatworohera ariko nkurikije performance nabonye kuri buri mukinnyi n'uburyo umutoza arimo aradutozamo muri uno munsi icyo gihe kizagera turi ku rwego rwo hejuru nk'uko dusanzwe tubigenza iyo tuganira n'abandi ba triste cyangwa se abandi bakinnyi b'ibyamamare muri aka gace sugira ntagira mbaza ni mu marigambo makeya sugira mu myaka umwe n'igice wavuye ku rwego rumwe ujya ku rundi rwo hejuru cyane niyo mpamvu uyu munsi mwese waganira nawe yatangira kwibaza titi sugira ni muntu ki yatangiye gukina umupira ryari yawutangiriye hehe niki cyabimuteye niki cyamukundishije gukina umupira mu magambo makeya mu ncamake dutangira mbo umbajije gutyo na sugira nyine amazina yanjye ni sugira Ernesto kugeza ubu mfite imyaka 26 kuko navutse 27 z'ukwezi kwa gatatu 1991 kariyeri y'umupira nayitangiye nkiga nyitangirira i Muhanga kuko ariho n'iwacu kavukire nayitangiye muri 2011 nkinira ikipe ya AS Muhanga iri mu cyiciro cya kabiri tuza no kuzamukana 2012 ikina cyiciro cya mbere muri maze kwikina tuza kugera kuri finali y'igikombe cy'amahoro 2013 mpita njya muri APR urumva ni sezo ya kabiri mu cyiciro cya mbere APR nkinamo sezo imwe iyindi sezo baranyirukana nari mfite imyaka ibiri njya muri AS Kigali 2014 nkinamo naho sezo ebyiri nibwo kwita nyerekeza mu ikipe ya Vita Club ni ukuvuga kariyeri yanjye y'umupira ntabwo ari kariyeri ndende wayibaramo nk'uko maze mu mupira imyaka 6 niko navuga ngiranyije n'igihe natangiye kuko ubu turi 2017 kandi natangiye 2011 urumva ni imyaka 6 ntabwo ari imyaka myinshi cyane mu mupira ariko ngiye nkurikije wenda uko sugira meza ubu ngubu n'igihe umaze navuga yuko nayikoresheje neza wayikoresheje neza wigaga hehe muhanga bo amashuri yisumbuye nayatangiriye kuri aseje karamu ni Muhanga kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu 2008 kugeza 2010 nza gukomereza kuri Ecole Technique de Kabgayi 2011 ntangiza mu 2013 nkomeza umupira ntago nize university ariko ningira amahirwe yo kuyiga nzayiga nabwo nta kibazo nabwo uzayiga uza muri APR ngira ngo kariyeri yawe muri iyo myaka 5 tumaze kubitubwiramo APR AS Kigali AS Vita Club kuri ubu ni nayo ndimo ari nayo uri mu bungubu cyane cyane ikipe y'igihugu ari ibigufashijemo sugira kuva kera ugikina ugitangira gukina wumva gurota kuzakina ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi hari abakinnyi wareberagaho gute ndashaka kuba nka Jimmy Gatete ndashaka kuba nka Karekezi cyangwa se abandi bo nakubwira ko umukinnyi wese yifuza gukina mu ikipe y'igihugu ariko ngiye ku bwanjye navuga ko nka Karekezi Olivier ariwe mukinnyi numvaga yuko nakina nk'ibyo kuko wenda nka Gatete we urabona sitire wenda ntiwapfa kuyibasha kuko igihe Gatete yakinaga nari muto cyane ariko urebye ikintu cyatumye nkunda Olivier Karekezi ni kimwe nuko ninjira mu ikipe y'igihugu uwo munsi bari bamuhamagaye aranga ababwira ko yasezeye ba Burundi bongeramo abari ngiye bongeramo urumva ninjiye mu mwanya wa kapiteni w'ikipe y'igihugu
ari na idole wawe eh nana mukunda noneho ndakugira ati okay ibyo yakoze urabona kuva igihugu cy'u Rwanda cyabaho mu bijyanye n'umupira wena cyako ni umaze gutsindira igihugu ibitego byinshi ibitego ndakeka 25 na 6 na 5 none nkajyamo musimbuye ngiye ku mwanya we kandi dukina n'ibintu bimwe nifuza ko ibyo yakoze nari nazabikora nkabigeraho ndetse nkanabirenze kugeza ubu rero urwo rugendo ndacyarukomeje ndakeka bizagenda neza ndacyarukomeje umaze hafi umwaka muri ikipe ya AS Vita Club uyu mwaka ushobora kuvuga mu ncamake ibyiza wahuriyemo nawo ibibi wahuriyemo nawo uri muri cya gihugu cya Bana Nzambe bo igihugu cya Kongo ni igihugu navuga ku bitoroshye kugituramo bitewe na karakteri z'abantu baho uburyo gishyuha ariko nabashije kubyitwaramo neza abona nibwo nari ntangiye ubuzima bw'umuprofesiyoneli nk'umukinnyi bo umwaka rero mpamaze ndumva n'umwaka utarageraho mpamaze amezi 9 ariko nyine habura amezi 6 kuri kontara y'umwaka n'icyo nahasinye navuga ko nagerageje kwitwara neza kugeza ubu ngubu maze gukinira Vita imikino itagera kuri 16 mfite ibitego 8 umva ni cya kabiri cy'imikino nakinnye ariko ndacyakomeje ndakina ubuzima mbayeho ni bwiza buri kimwe cyose gisabwa nk'umukinnyi uba hanze barakimpaye inzu imodoka nditunze bampemba neza mu byukuri ndumva Vita Club kugeza kuri uno munota nta kintu nayishinja n'urwego rw'imikinire yanjye iramfasha urabona ko ari ikipe ikomeye cyane ku mugabane wa Afurika ndetse no ku rwego rw'isi muri rusange kuko ni ikipe yakinnye igikombe cy'isi cya Makrebe ubwo wendaje kutsindwa n'ikipe ntibuka neza 6 ariko urabona ko ari ikipe ikinamo abakinnyi bakomeye cyane bituma nange rero bimfasha kuza mu Mavubi ugasanga ndi ku rwego rwo hejuru ni iki bumva cyaguhindutsemo muri wowe kuva uviriye mu Rwanda ujya muri Espita bo abone iyo uvuye mu gihugu cyawe ukajya mu gihugu cya handi ibyo baba bagushaka ijana ku ijana uba ugomba kubitanga uko byagenda kose waba uri muzima waba urwaye uba ugomba kubikutanga rero nakubwira ko Vita Club ari ikipe ntazi uburyo nayivuga usibye ukurikije abafana babo abafana batemera gutsindwa n'abayobozi batemera gutsindwa guhorera ushaka gutsinda icyo kintu rero kimaze no kunyubaka wabonye ko niba warabonye umukino twakinnye na Central Africa ejo bundi ni umukino sugira atigeze ahagarara narawukinnye kugeza ku isogonda rya nyuma dutsindwa niko navuga ko aho twanatsinzwe n'igitego ndaguma ndashakisha rya shyaka ryo kuvuga ngo ni uguhora ushaka gutsinda geraho mbigeraho uwo rero umwaka ngiye kuhamara navuga ko ari umwaka mfashije cyane mu rwego rw'imikinire ntago ari wasugiraho mu Rwanda atandukanye na wa wundi wo mu Rwanda ubu ni uwundi noneho watangiye umwuga wo gukina umwuga wo gukina ku rwego rukuru utubwiye ko usiganye amezi 6 kuri kontra kenshi na kenshi iyo umukinnyi asiganye amezi 6 kuri kontra hari icyumviriza abatera mu buyobozi bwa ekipe bamuganiriza bamwegera ko bamwongeza amasezerano iyo bakimukeneye niko bimeze muri AS Vita cyangwa ntabwo umwanya murabona bo kurikije aho tugeze turi mu mikino ya championnat retour turi muri Champions League nabwo tugiye muri retour y'amatsinda tumaze gutakaza 3 nta numwe turatsinda turimo umwenda w'ibitego 7 tugezwe gutsinda imikino 3 ikurikira nabwo naho twayitsinda ntago turishuwa neza yuko twakomeza kubera amahirwe make twagiye tugira ariko ntago nakubwira ngo ndatekereza ko nzongera kontra cyangwa se nkahava ariko uku kwa 7 navuga ko kuzasiga kumuha igisubizo kuko ngiye gusubirayo kandi ibyo byose bizarangirana n'uko kwa 7 buri yo ibintu birangiye hari uko n'abayobozi bicara bakabona hari n'abandi bagiye kurangiza amasezerano none hasigaye bakareba uburyo babikemura iyo uteye icyumvirizo hari ukuntu biba bitarabaho mutaravuga n'ubuyobozi ariko ubona warabimeje ubona bishimiye kazi n'umusaruro uri murabaha ubibona gute wowe mbo muri iki gihe mpamaze nta comment barankiraho ntago bavuga sugira kenye nabi atanga umusaruro muke
umva bakinye 36 buri wese abafite icyo agomba gutanga muri iyo kipe. Rero ku bwanjye numva ntacyo nishija iyo bankizemo ndakina nkanatsinda cyase sinsinda urumva ko gutsinda ntago ari buri munsi ariko ku bwanjye kugeza kuri uwo munota nta kibazo mfite. Hanyuma ngira ngo dusoze kuri ya AS Vita Club by'umwihariko sugira umuntu ashobora guhita yibaza ni ekipe wagiye muno mwaka ariko bisa nk'ibyagufunguriye inzira zo gukina no ngezwa muri AS Vita hari andi makipe menshi y'abakomanga ku muryango bawumva gushaka mu bihugu bindi bitari na bo. Icyo ni ikibazo nawe wakwibaza ariko mu by'ukuri iyo ugifite amasezerano ntabwo ikipe iza ikagucaho icya muri ekipe ariko ndakeka yuko Vita buriya ifite izindi komunikasiyo ukurikije n'umutoza izaba tubwira ko hari amakipe baba bamubaza niba afite abakinnyi buriya ndakeka zihari ariko zitarajya hanze nanjye ku bwanjye ntabwo naza ngo mbeshye ngo hari ikipe nshaka nibiba bazabimbwira kandi nibabimbwira numva ntazabyihererana nanjye nzagerageza kubitangariza abanyarwanda bo biriya byo narabibonye ariko ntago nza suruse yabyo ariko byanashoboka ariko nanone bikaza kugongwa nuko igihugu nkomokamo kitari mu bihugu 70 bize umupira niko navuga cyangwa se biri kugitwara neza ariko tubaye nk'u Rwanda ruri muri ibyo bihugu ni ibintu byahita byihuta cyane uko byasa kose bamugani babongeza ngo the sky is the limit uracyagenda urugendo ruracyakomeje sugira umuntu ashobora kwibaza nkunze kugira ikibazo cy'amatsiko umaze imyaka 6 muri umupira wahereye muri Muhanga APR AS Kigali AS Vita ikipe nasionale usibamo mu myaka nk'ibiri itatu ishize sugira umupira umaze kukugeza kuki mu buryo bw'ubushobozi uburyo bwa mikoro wahinduye iki mu buzima bwawe bo kuri buri mukinnyi wese aba agomba guhindurwa n'akazi akora bitewe n'icyo akuramo rero njye umupira ntago nawutuka cyangwa mvuge nabi kuko aricyo maze kungezamo nta nubwo nabisha abanyarwanda babyumvishe wenda mu minsi yashize naguzwe amafaranga menshi kandi amafaranga iyo yaguzwe ntago aba ari ayo kugenda ngo ubike cyangwa se ngo utakaze ushaka ibyo uyakoresha akakugirira akamaro ari amafaranga yose ko yavuzwe ni nariya ni miliyoni ijana ya nibyo nibyo uko yavuzwe niyo naguzwe ariko nawe mu kuyagurwa ntago nagiye ngo nyabike cyangwa iki yose yabaye yawe cyangwa se ya yose yabaye yanjye nari nsigaje ukwezi kumwe ndumva AS Vita barayihaye ayo ku kwezi kumwe nanjye bampereza yanjye niho nari nkirangiza shani nari nayikennye neza cyane ijana ku ijana bari bakinyishimiye urumva bishoboke wenda niyo nari kwaka 200 bari kuzima ariko wenda ni Imana yo yangeneye ariko nageze ibikorwa nyakoreshamo nko kugura inzu ebyiri kugira ngo wenda witeganyirize nk'ejo biramutse byanze wakora iki ya zose ziri mu mujyi wa Kigali aha turi naho harimo ntago harimo ariko ni hafi yaho ni hafi aha muri Kigali zikodeshwa zirimo abantu nta bindi bikorwa si ibyo wenda ibyo gufasha nk'umubyeyi akagira icyo yikorera ukimara guhabwa ari amafaranga miliyoni ijana ayo niyo menshi uheruka gufata niyo navuga ari menshi njya nkunda kugira amatsiko kwibaza noneho amenshi wafashe bwa mbere na mbere ugitangira umupira hari abajya bambwira ngo ni 10,000 nkitangira umupira natangiye muri Muhanga mpembwa 50,000 y'amafaranga y'u Rwanda ariko nta rukiritoma nigeze mpabwa ariko mva muri Muhanga njya muri APR amafaranga nakozeho ni 3,000,000 zonyine kuko nizo bangu yari kiritoma niyo menshi banguze ndumva ariyo mafaranga menshi yaba narafashe uvuga ukitangira kwinjira mu mupira kabisaba kugurwa gukurwa nk'umukinnyi niyo mafaranga nafashe ukimara kuyafata nkumvisha ntabwo ufite numvisha ari menshi cyane cyane ariko niko ariko nari nyafata niyo nkibabona biranshimisha wahise uhamagara mama urumva ati nyakoresha iki cyane birumvikana ariko ni ibintu biba bigaragara ntabwo ari menshi cyane ariko ku icyo gihe kuri njye yari menshi cyane hanyuma muri ibyo bikorwa byose tubwira n'ibindi bindi duteganya
umupira w'amaguru. Impamvu mbaza iki kibazo hani ni ukugira ngo n'abana badukurikiye abakina umupira uyu munsi abifuza kubasugira w'ejo. Hari imyumvire abantu bakera bagiraga bavugaga ko abantu bakina umupira ari ibirara, abananiwe no kwiga no kwiga. Izi mbogamizi nayo wahuye nazo kera? Bo, njye ntabwo nigeze mpura n'imbogamizi zo kwiga cyangwa gukina, kuko kwiga narize no gukina ndakina. Sinavuga ko nize menshi, ariko buriya iyo wize secondaire aba ari base yo kugira ngo ukomezeho n'ayandi, kuko utarize secondaire ntiwajya muri university. Umupira rero ntabwo ari uw'abantu babonetse bose. Hari uba ufite impano ariko nta mahirwe, ukaba warize ariko utazi gukina, cyangwa ukaba uzi gukina utarize. Noneho kuba noneho njye mbifite byombi ni ibintu nishimira, kandi byansabye n'imbaraga nyinshi, kuko rimwe na rimwe hari aho nari ndi muri aperi bikansaba kureka gukina abanza kujya gukorera diplome, nkaza bakandisha benshi, ariko uzi kukiri hari ikindi rugo ari cyo ninjije. Icyo gihe mbona diplome abandi basigaye bakina bose barazibura, noneho nkomerezaho gukina. Nubwo bigenda byanga ariko nkaba nzi ko byatewe nuko nashakaga diplome, hari ikindi kindi washaka kandi nakibonye mpagirukana mbifite. Ubwo rero urumva ntacyo nashinje umupira. Umupira n'ishuri ni ibintu byagakwiriye kujyana, ariko ishuri rikabanza imbere. Bo, nari umuhanga ntabwo najyaga mba uwa mbere, ariko nazaga muri guhera kuri gatanu karindwi gutyo. Ntabwo wajyaga gukora muri top 10 y'ishuri? We na uwa kure 15 gutyo. Wizihe section? Nize electricity. Ubungubu umuriro wabuze mu rugo ntabwo ukenera abaturage. Bo, nabikora ariko ndabitinya, maze igihe ntabikora, ariko nkibyiga narabikundaga kuko ariyo opsiyo nize. Tugenda dusoza, iyi muri iyi myaka itandatu umaze mu mupira w'amaguru, nshaka kumbwire ibihe nka bitatu wibuka mu mupira byakubayeho byiza n'ibibi utazibagirwa. Bo, nago nakubwiye ko umupira ntawumazemo igihe kirekire. Ibihe byiza byambayeho bya mbere nubwo natsindiraga ikipe y'igihugu, igitego cya mbere mu cyanjye mu ikipe y'igihugu, hanagitsindira hanze dutsinda Mozambique kimwe ku busa. Ibyo ni icya mbere. Ikindi gihe bya kabiri byiza nagize ni ibihe bya Shani. Shani yose muri rusange navuga ko yambereye nziza. Nanone nongera kwishimira ikindi bintu byo kuba nifuzaga kuva mu Rwanda nkajya gukina hanze y'igihugu, cyane nkazajya nza gukina ikipe y'igihugu turutse hanze nk'abandi ba professionnels nk'uko mbikora, nabyo byaranshimishije. Bo, mu bihe bibi naba naragize mu mupira, ikintu numva cyambabaje mu mupira cya mbere ni ugutsindwa na Congo Kinshasa muri Shani. Cya gitego cya kabiri. Idukuramo muri Shani. Noneho nyuma habura iminota ine ngo tujye muri penalty bagahita badutsinda ikindi. Ibindi bihe nanone byambabaje ni umukino ejo bundi twatakaje ku masogonda, waje mu ibyo bihe amasogonda atagize ku icumi, mugenye nari nkishima bihita birangira. Nago nakubwira ko rero ari ibihe bindi bibi nagize, nta mvune nigeze ndagira mu mupira, ndi muzima, ubuzima buragenda neza, tumva ntacyo nashinje Imana kugeza kuri uno munota. Sugira imyaka 26 ntabwo uratangira gutekereza kurushinga? Bo, imyaka 26 nakubwira ko burimo gukura, ariko ku bwanjye wenda guhera nko kuri 28 kuzamura, wenda nko mu myaka ibiri iri imbere mbonyeho turushingana nta kibazo. Imyaka ibiri iri imbere kuba numva ari kera. Bo, ntabwo ari kera ukurikije ko ibihe birimo kwiruka, urabona tugeze mu kwa karindwi mu mwaka urashize, ndavuga ko nawe uvuyeho mu mwaka wenda wundi uri imbere bizagenda neza. Uramufite se ubungubu cyangwa uzamushaka? Ndamufite. Nawe ujya umugira prive cyangwa kumukunda kumuvuga ntacyo bitwara? Ndamugira prive ariko isani isahuje wadusura namukwereka, ariko nanone burya kugenda uvuga itangazamakuru gutya mukobwa ejo nanone mukaba mubivuyemo mumaranye nk'igihe kingana gute? Igihe kinini. Uyu umuntu mukundana mumaranye hejuru y'imyaka nk'ibiri ari sawa. Aba ari sawa cyane. Sugira ngo mu gusoza ntabwo nakuniganya ijambo, wenda ntabwo ufitiye abafana bawe, umwihariko ab'umupira w'amaguru mu Rwanda
cyane cyane ubwo mvuze mu mpira mu Rwanda n'abakunzi b'amavubi n'abanyarwanda bose bagukurikirana mu mavubi sinzi niba ari ubutumwa bafitiye navuga ko nka Sugira wenda ngira abafana benshi ariko icya mbere ntago ndabona abafana banjye cyangwa se inshuti zanjye wenda zivuga ko ari wa Sugira wenda wiyemera icya mbere nabwira abafana banjye nuko mbakunda kandi nabo mbona bankunda na kindi nababwira ukuzaba bankigikira mu gihe ndi mu kazi ko gukina umupira cyane ko ari naho ngaragara cyane nta kindi nkora ari ugutari gukina umupira iyo buryo umuntu agushyigikiye akakoreka urukundo nawe uramukunda kandi ntago abakwifuriza ikiba kwifuriza ubuzima bwiza no gutera imbere nanjye rero nabifuriza gutera imbere mu kazi bakora cyane ko buri umwe wese burya bafite ikintu ahugiyemo nkanababwira ko nanjye mbakunda muri rusange urakoze cyane murakoze namwe uzagira urugendo muri iyi minsi rujya gusubira muri Congo nzasubira Kinshasa muri ino minsi gukomeza amarushanwa mu ikipe yanjye ya Vita amahirwe masa murakoze imikino itatu iri imbere hariya hari imikino ibiri muzakinira mu hari imikino ibiri ku wa kabiri ejo bundi dufite Saint George na Esperance de Tunis mfite defaite muri ino minsi sinzi impamvu ni ukujya gusenga arakoze cyane Sugira Ernest kuduha uyu mwanya wo kugira ngo tuganire nawe amaze umwaka muri Congo abanyarwanda bari bamaze iminsi batazi amakuru ye batazamenye se umuhungu wabo yaramenyereye muri iki gihugu cya Congo ese Sugira muri imyaka itandatu amaze akina ku rwego rwo hejuru yavuye hehe yageze hehe arashaka kwerekeza ibyo byose arabituganirije wa mugani wa bamuhanzi ngo ntakure hashoboka imana itakugeza yavuye ku bihumbi mirongo itanu muri Muhanga ari byo ahembwa mu kwezi uyu munsi ahembwa hafi miliyoni z'amanyarwanda byumvikana rero ko umupira w'amaguru nawe waba undi mwuga ubeshaho undi muntu apenshi irakomeza twari mu gace k'ibyamamare muri siporo.